Mu byukuri ibi bintu bibaho ku babyeyi bamwe na bamwe ntago ari ababyeyi bose ahubwo bibaho ku babyeyi bamwe na bamwe ikibaho cyo nuko uyu mubyeyi nyuma yo kubyara hari igihe biterwa n'urusobe rw'imisemburo icyo abashakashatsi batandukanye bahurijeho nuko nyuma yo kubyara habaho ikintu kimeze nka transition imisemburo yari hari mu mubiri w'umubyeyi iri gufasha umwana kubaho muri nyababyeyi umwana yamaze kuvuka habaho ikintu cy'uko iyo misemburo ugomba kongera gusubira kuko aho yahoze ku murongo noneho ikaba yakongera kujya ku murongo w'imisemburo isanzwe icyo navugaga nuko muri cyagembwe cya nyuma abamama barananirwa kubera ko abayatangiye no kumva imeze nk'imigendo yenda kubyara abayatangiye no gutekereza kubyara muri icyo gihe nabwo ubwonko bukora imisemburo myinshi ijya koroshya amatako aho umwana azanyura imisemburo iza gutanga amashere ku mwana azonka murumva ko n'ubundi umubiri w'umubyeyi utwite muri icyo gihembwe cya nyuma cy'inda ubwo ni hejuru y'ibyumweru 36 kuzamura ubu ufite akazi kenshi dukunda kubara mu mezi abari amezi 9 amezi n'ubundi 9 yego n'ubwo na amezi 9 ariko burya tuvuga ko umubyeyi abyara ku mezi 10 agejeje ibyumweru 40 nibwo umwana abakuze neza abakwiriye muri iki gihe rero icyo navugaga nuko uyu munaniro mu gihembwe cya nyuma cy'inda uyu mumama yagiye kunda agira na bwabo babari hari ubyara asunitse umwana ubu nguwo nawe agira byabise bibabaza cyane nabyo byongera umunaniro ku mubiri we hariho n'ubyara bazwe ubona wakagira icyo gisebe akagira icyo gikomere mitamuhamagara kuko nese numva ko we arimo arinjira deja muri depression ishobora kuba na severe none mitamuhamagara ndamubaza si mama warabyaye ati mugati narabyaye ati maze ibyumweru 3 bihuza nuko nundi iyi depression iza nyuma y'ibyumweru 6 ni ukuvuga ngo ishobora kuza mbere cyangwa sikaza nyuma n'uwo ngo umubyeyi akimara kubyara hari bako kanya akimara kubyara umwana akimara gusohoka rwose akahita yinjira muri depression akiheba abo ngabo bahita banga n'abana kanga kumwonsa kanga ibintu byose ibyo bijya biberaho kwa muganga hariho n'abataha yagira mu rugo rwa rusobe rw'ibibazo rwa rusobe rw'imuzengurutse no kuba adafite amakuru y'ukuntu ibintu biri kugenda muri we bikamutera kwiheba uwo mumama rero yahise ampamagara nuko nako yanyandikiye kuri WhatsApp mpita muhamagara turavugana ndamubwira nti humura ibi kuko namubajije se ufite ikihe kibazo ubana nanda ati mbana n'umugabo wanjye abandi bantu mubana ni banda ati mfite umukozi n'undi mwana w'umukobwa umfasha mpita numva ko byonyine ni umuntu ufite ahantu hari ufite abantu bamwegereye ndamubaza se umutware wawe hari ikibazo mufitanye ati habe na gitoya urumva uyu nguyu kintu naje kumenya nuko ikibazo afite kuva yabyara ntarasinzira gusinzira ni itegeko ry'ubuzima ntabwo ari icyifuzo ntabwo ari ibintu tubifuriza ahubwo ni ibintu tubategeka niba ushaka kwirinda iyi depression niba ushaka kwirinda aka gahinda gasaze ruhura ubwonko bwawe byibuze amasaha umwana wawe yaryamyemo yasinziriyemo nawe uhita uyasinziramo muze gukangukira rimwe ninjoro uraza kuza kurara wicaye wonsa uhindura pampa ugira gute noneho umubiri wawe wamaze kuruhuka ku manywa ibyo byose hari igihe uwo muntu ibyo bintu abikurura none akavuga ati aka kaga n'ibi bibazo mfite ndi kubiterwa n'aka kana ese ubwo uwo muntu aba afite ubushobozi bwo kwikura aho hantu we hari ubutumwa wamuha wenda ngo n'uwo byabaho nibura agira ako kantu avuga ati nigeze kumva bavuga yuko nanjye nabona ubushobozi bwo kwifasha mu by'ukuri aba bamama cyangwa se aba babyeyi bibaho gutyo bisanga mu bibazo bya nyuma yo gutwita rimwe na rimwe babitewe n'ababateye inda ntekereza ko reka mbabwire ngo muracyari abanyambaraga imana yashyize mu mugore imbaraga zitangaje z'umurengera ikintu aba babyeyi babura umuntu ubabwira ngo ukomere babura umuntu babwira ngo komeze babura umuntu babwira ngo wabishobora ikindi ngiye mbabwira ndababwira ni uyu mwana ntabwo uzi uwo azaba w'ejo buri munsi twunguka ubumenyi bushya buri munsi tukugezaho ibiganiro bishya bigamije kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe ubuzima bw'imyororokere ndetse n'iterambere kanda ahanditse subscribe cyangwa abonez-vous
ukore n'ahashushanyije inzogera kugira ngo we kugicikwa. Tubeho neza n'umuyoboro wawe. Nyuzaho ibibazo n'ibitekerezo byawe dufatanye kubinoza. Iki kiganiro nikikuryohera ugisangize nabandi. Inkunga y'ibitekerezo ni ingenzi kuri twe. Iya mafaranga nakarusha. Washyigikira iyi channel kuri Momo Code 3533461 cyangwa nimero ya Momo 0783813997 TN Rwanda. Watuvugisha kandi kuri 0788831997. Mbwira. Urumva umerewe ute? Niyemeje kugutega amatwi mu kiganiro Mbwira kugira ngo nguhuze n'abajyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe bagusobanurire twese twumvireho tumenye icyo gukora tubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Mbwira. Umugoroba mwiza nshuti ya Isango TV. Umugoroba mwiza nawe nshuti ya Tubeho Neza TV. Ndetse nawe nshuti ya Karame Mubyeyi kuko nzi ko uyu munsi rwose turi gukorana turi abantu benshi. Nzi neza ko umutumirwa wacu uyu munsi yazanye n'inshuti ze nyinshi kuko uyu munsi turaza kuganira ku buzima bwo mu mutwe ariko by'umwihariko bw'ababyeyi. Ababyeyi bakimara kubyara bajya bahura n'ibibazo rimwe na rimwe hakaba kutamenya abantu ntibasobanukirwe n'ibihe abo babyeyi baba bari kunyuramo. Iyo umuntu amaze kubyara hari igihe agera rimwe na rimwe kuko ntabwo ari kuri bose agahura n'agahinda gakabije ya ndwara tumenyereye ku izina rya depression ijya yibasira ababyeyi. Benshi rero muri twe ntabwo tubisobanukiwe. Nagiye numva abantu benshi babyibazaho batese umubyeyi kwaba ameze neza kwaba bamuhembye kwaba afite uruhinja kandi uruhinja kwari umugisha kubera iki birengaho akaba yafatwa na depression. Ibyo rero byose twatumiye umubyaza Rusi Tuyisenge kugira ngo aze kuba yabidusobanuriraho. Nibutse yuko hari abo nabwiye ngo umugoroba mwiza kandi wenda ushobora kuba udukurikiye kuri YouTube channel kandi ubu ngubu isi yabaye umudugudu aho uherereye hose. Icyo nakwifuriza nukugira ibihe byiza. Ni Jenu w'Imana muri kuganira nk'uko bisanzwe nongera kuguha ikaze kuko iki kiganiro ni cyawe. Niba udukurikiye kuri televiziyo ushobora kuza guhamagara ku murongo wa telefone uri bubone kuri ekra yawe ariko niba udukurikiye kuri YouTube ushobora kuza kwandika muri comments haba ari cyo ubaza haba ari cyo usobanuza haba ari ubuhamya wongeraho rwose tuba duhari igihe cyose tuba dusoma comment zanyu igihe cyose. Ndetse na Rusi niba wabonye wenda nka poste ubwo ndabwira abadukurikiye akakanya kuri televiziyo wabibonye ko twavuze ko numubyaza numuganga rwose w'umwuga ariko akaba ari numublogger no kuvuga ngo afite channel YouTube channel yageneye gusobanura ibintu byose bijyanye n'ubuzima bw'ababyeyi. Ni kubw'iyo mpamvu rero ariwe nitabaje kugira ngo abashe kudufasha kuko ibijyanye no gusobanurira abantu cyane cyane ababyeyi kubungabunga ubuzima bwabo mu gihe batwite, mu gihe babyara, mu gihe bafite impinja, ibyo nibyo yahaye umwanya uhagije kugira ngo abikore nyine kuri iyo YouTube channel. Reka rero mukanya gato tumuhe ikaze atangire adusobanurire niba nawe rero ufite ikibazo wahita ukibaza kakanya kugira ngo Rusi kize kumugeraho ikiganiro kitararangira. Ariko niba ari muri comment nta kibazo mwibutse gukora subscribe mwibutse no kuba wakanda like no kuba wasangiza iki kiganiro inshuti zawe abo ubona kibasha kugira akamaro kugira ngo twese ubu bumenyi budufasha kubungabunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe tubashe kubusangira. Mbwira. Urumva umerewe ute? Niyemeje kugutega amatwi mu kiganiro Mbwira kugira ngo nguhuze n'abajyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe bagusobanurire twese twumvireho tumenye icyo gukora tubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Mbwira.
reka nongere nguhe ikaze reka nongere nkwifurize kugira ibihe byiza aho herereye hose no kugubwa neza ariko nzirikana ko ushobora kuba utaguye neza akakanya ndakwihanganisha kandi umenye ko atari ko bizahora ibibi n'ibyiza bihora bisimburana ubwo rero wumve ko nawe ejo uzaba uguwe neza kuko bibaho ushobora gusanga muri akakanya tugiye kuganira kuri depression nubwo turi buvuge ku itsinda ry'abantu bamwe na bamwe wenda nawe uri muri ibyo bihe uri mu bibazo uri mu bihe bitari byiza icyo nabanza kukubwira ni kimwe nukuri ntiwigunge nukuri ntujye ahantu uri wenyine ahubwo ugerageze gushaka abantu babara abantu b'inshuti cyangwa se umuryango wawe ugerageze wirekure ugerageze ubabwire ikikubabaje iki igitumye wumva wigunze wumva ufite agahinda kuko biragufasha niba abo bantu batakuri hafi ushobora no gushaka agakarne ukandikamo ibyo wumva bikubabaje cyangwa se hari ibibazo tujya tugira ugasanga umuntu afite agahinda arumva ataguwe neza ariko akarwana no kwiyumanganya akajya seka akajya avuga ngo bimeze neza ngo nta kibazo gihari ndahamya ko ibyo ngibyo bijya biba cyane cyane ku babyeyi bakibyara bamwe na bamwe rero iyo bagize ikibazo cyo guhura na depression ugasanga baragerageza kubipfuka baragerageza guseka baragerageza kwiyumanganya ntago bumva ukuntu nabo bashobora gufatwa n'agahinda gakabije kandi bari mu bihe abenshi bita ibihe by'umugisha ko baba bamaze kwakira uruhinja niyo mpamvu dushaka kubigarukaho kugira ngo ibintu nk'ibyo tubirwanye ntago twavuga ngo biracitse burundu kuko nyine ni indwara ishobora kubaho isaha n'isaha ariko nibura mu gihe uhuye n'ibyago byo guhura nayo ube wabimenya mu gihe ubonye umuntu uyifite ube wabimenya ube wanamwumva ntugire ngo nukwitetesha cyangwa nukudashima bijya bibaho reka rero nongere mpikaze na Rusi muraho neza ru muraho neza ikaze cyane muri studio za Isango Star ntabwo ari ubwa mbere navuga ko rwose utangiye kuba umusangwa ndanagushimiye cyane ko wongeye kwemera kubahiriza ubutumire bwacu rero nagira ngo twe gutinda tubwire njya mbona ubivuga kuri channel yawe bigenda bite kugira ngo umubyeyi umaze kubyara ufite uruhinja ko tuzi kwa benshi baba bishimiye uruhinja rwose ku ruhinja ruba ruteye umuntu arureba kumva aranezerewe bigenda bite kugira ngo umubyeyi afatwe n'agahinda gakabije ese ubundi ni n'agahinda gakabije dusanzwe tuzi nka depression dusanzwe tuzi cyangwa ko gafite umwihariko urakoze cyane Jane mboneyeho no gusohoza abadukurikira ku Isango Star mu by'ukuri koko hano hamaze kuba imuhira iyi televiziyo nshimiye n'abayobozi bayo ko bemera ko ibiganiro bitambuka kugira ngo dufashe abanyarwanda dufashe abatuye u Rwanda bashobore kwisobanukirwa kandi banasobanukirwe cyane cyane ibyerekeranye n'ubuzima bw'ababyeyi batwite mu gihe ababyeyi babyara ndetse na nyuma yaho mu biganiro by'abanje hano kusanga ngo sitaye twagiye tuganira ku bintu byinshi cyane ku buzima bw'ababyeyi n'abana ndabashimiye ko uyu munsi rero mwatekereje ikintu cy'ingenzi cyane gikomeye kandi gikomerera ababyeyi mu by'ukuri depression du postpartum mu kinyarwanda n'agahinda gasaze cyangwa se agahinda gakabije kaza nyuma yo kubyara mu by'ukuri ibi bintu bibaho ku babyeyi bamwe na bamwe ntago ari ababyeyi bose ahubwo bibaho ku babyeyi bamwe na bamwe ikibaho cyo nuko uyu mubyeyi nyuma yo kubyara hari igihe biterwa n'urusobe rw'imisemburo icyo abashakashatsi batandukanye bahurijeho nuko nyuma yo kubyara habaho ikintu kimeze nka transition imisemburo yari hari mu mubiri w'umubyeyi iri gufasha umwana kubaho muri nyababyeyi umwana iyo amaze kuvuka habaho ikintu cy'uko iyo misemburo igomba kongera gusubira aho yahoze ku murongo noneho ikaba yakongera kujya ku murongo w'imisemburo isanzwe hari n'imisemburo iba ikwiye kuvamo kuko umwana aba yamaze kuvuka iba itagikenewe yo gutunga umwana noneho indi misemburo iba igomba kubaho ni imisemburo ishinzwe gutanga amashereka hakabaho n'imisemburo isanzwe ibigomba kuzongera kubaho igihe umudamu yongeye gutangira cycle menstruel cyangwa se yongeye kujya mu mihango nyuma yo kubyara iyo rero ako gahe rero kuko iyo misemburo iba yivangura ihagarara niyo yari yarabaye myinshi igaruka ku murongo
bijya bituma mu bwonko bw'umubyeyi habamo ikintu kimeze nk'akazi kenshi ntabwo nabyita kajagari ahubwo ubwonko burakora cyane bukananirwa noneho kwa kunanirwa k'ubwonko kukaza kurangira kugera no kumukunanirwa k'umubiri umubyeyi utwite ikindi nuko abashakashatsi bagaragaje ko ababyeyi benshi nyuma yo kubyara ntabwo basinzira mu byukuri mu gihembwe cya nyuma cy'inda icyo gihembwe twita cya gatatu cyangwa se bakakita igihembwe cya kane ni igihembwe kigora ababyeyi batwite cyane kuko baba bananirwa gusinzira kubera ko umwana aba yaramaze kuba munini mu nda noneho akenshi iyo umwana yabaye munini usanga asa nk'aho yabyize inyama zo hejuru mu gituza ahari umutima n'ibihaha ugasanga uyu mubyeyi rimwe na rimwe guhumeka ntago bimukundira kuryama ahantu hatereye ntibikunda bisaba ko aryama yicaye noneho kandi no kuryamira iruhande rumwe ibyo ngibyo ariko ntago ari byo reka ndatubone no kubibwira ababyeyi badukurikiye hari ukuntu bavuga ngo umubyeyi utwite ngo agomba kuryamira imoso gusa oya ntago ari byo abamama rwose mujye muhindura icyo tuvuga nuko umubyeyi abakwiriye kudatinda ku rubavu rw'iburyo kubera iki kubera ko urubavu rw'iburyo ni rwo runyuraho umuyoboro w'amaraso uturuka mu mutima utwara amaraso mu gice cyo hasi cy'umubiri w'umuntu ubwo ni amaguru n'izindi nyama zo hasi rero mu nzungano zikenera amaraso aturuka kuri uwo muyoboro na nyababyeyi irimo iyo rero umumama amaze umwanya munini cyane aryamye urubavu rw'iburyo haba hariho amahirwe make yuko uwo muyoboro w'amaraso ushinzwe gutwara ayo maraso ushobora kutatwara amaraso neza kubera ko ibiro by'umwana bibutsikamira rero ni byiza ko umubyeyi ahindura rwose abamama bajya bamamagara akambwira ati urubavu rw'imoso rwaraboze nkubwira mama hindura wikomeza kuryamira imoso gusa kuko ntago wazabyara nyuma y'ukwezi ubusigaje cyangwa se ukwezi n'ibindi by'umweru uryamira urubavu rumwe ahangaha rero na abamama batwumva badukurikiye mujye muhindura gusa umenye ko igihe cyose uryamira urubavu rw'iburyo ubudakwiye kuhatinda ariko kandi wiryamira ubw'ibumoso gusa ngo usange arababara urugingo rwa urubavu rwose rwabayushye kubera ko ariho honyine ahora aryamiye ikindi wenda nabwira n'aba babyeyi batwite nuko uba wemere no kuryama nk'umuntu wicaye icyo gihe rero uburyamiye umugongo ariko uba wegamye ubumeze nk'umuntu wicaye nukurya tuvuga kuryama wicaye kugira ngo ababyeyi batazibeshye bakaryama batiseguye noneho nabyo bigateza izindi ngorane kuko ni pozisiyo umubyeyi utwite atemerewe kubamo igihe cyose utwite inda nkuru ntabwo uba ukwiye kuryama ugaramye ntabwo byemewe iyo rero ugiye kuryamira umugongo bigusaba ko rwose wisegura cyane ku buryo umera nk'umuntu wicaye ubwo nabwo n'ubundi buryo umubyeyi yaryamamo icyo navugaga ni uko muri cya gihembwe cya nyuma abamama barananirwa kubera ko abayatangiye no kumva imeze nk'imigendo yenda kubyara abayatangiye no gutekereza kubyara muri icyo gihe nabwo ubwonko bukora imisemburo myinshi ijya koroshya amata ko umwana azanyura imisemburo iza gutanga amashere ku mwana azonka murumva ko n'ubundi umubiri w'umubyeyi utwite muri icyo gihembwe cya nyuma cy'inda ubwo ni hejuru y'ibyumweru 36 kuzamura uba ufite akazi kenshi dukunda kubara mu mezi aba ari amezi icyenda n'ubundi ngo ni amezi icyenda ariko burya tuvuga ko umubyeyi abyara ku mezi icumi agejeje ibyumweru 40 nibwo umwana aba akuze neza aba akwiriye muri iki gihe rero icyo navugaga ni uko uyu munaniro wo mu gihembwe cya nyuma cy'inda uyu mumama yagiye ku nda agira na bwa bubabare hari ubyara asunitse umwana ubu ngubu nawe agira byabise bibabaza cyane nabyo byongera umunaniro ku mubiri we hariho n'ubyara abazwe uwo nawe akagira icyo gisebe akagira icyo gikomere noneho ugasanga rero wa munaniro wo mu gihembwe cya nyuma cy'inda ufatanye na wa munaniro wo mu gihe cyo kubyara ugiye kwihita wihuza n'umunaniro wo mu gihe cyo konsa kuko umwana amubuza gusinzira aha akaba ariho abashakashatsi bashingiye bavuga ko no kudasinzira ku mubyeyi utwite nayo ari impamvu yo kugira iki kibazo cy'agahinda gasaze ka nyuma yo kubyara ikindi kijya kibaho ni uko ababyeyi baba batwitiye muri mu buzima bubi urugero nk'umubyeyi reka wenda dutange urugero
rw'abantu b'inshuti zanjye abakobwa babyariye babyara ari abana nabo njye nkunda kubavugaho kubera ko ni bamwe mu bantu bahura n'iki kibazo cyane cya depression nyuma yo kubyara cyangwa se agahinda gasaze kubera ko babana natwitiye muri kondisiyo mbi babatuka bababwira nabi batarya batanywa bataryama batafite ibyo byose rero iyo nayo ni iyindi mpamvu igituma aka gahinda gasaze kabaho kuba umuntu yaratwitiye muri kondisiyo mbi yaratwitiye mu buzima bubi akanabubyariramo aba benshi rero bo nubwo navuze bari abakobwa babyara ari abana ariko hariho n'abandi babyeyi bari vulnerable babakene cyane cyangwa se babafite abagabo baba maltreat abagabo babahungabanya usanga aba nabo baba baratwitiye mu gahinda bakanakabyariramo noneho bo usanga bavuga ko ibibazo bafite ubuzima bwabo buri kunyura mu buterwa n'abo bana icyo gihe rero uyu nguyu nawe kugira akagahinda gasaze kanyuma yo kubyara byo birikora usanga ari nabo benshi iyo atabonye abantu bamufasha bamuhumuriza bamuganiriza bamwitaho usanga baba bahuye nyine n'ibyo bibazo noneho nyuma yo kubyara aho kugira ngo yishime ahembwe nk'abandi babyeyi akomerwa amashyi ashigishirwa igikoma acanirwa umuriro yote usanga nyine bo baba noneho bari muri ka gahinda kabo n'ubundi basubira muri bwa buzima bubi bwo gusonza nyuma yo kubyara ubuzima bwo kubura icyo kwambara ubuzima bwo kubura icyo kwifubika icyo yambika umwana ibyo byose bikusanyiriza hamwe noneho kurema agahinda gakabije mu mubyeyi noneho akagira ka gahinda gakabije nyine gashobora kumujyana mu bwigunge yanekereza ko rero izo ni zimwe mu mpamvu eshatu abashakashatsi bahurije hamwe icyambere n'urwo rusobe rw'imisemburo rwo rushobora kubaho ku babyeyi bose na wa mubyeyi ufite byose na postinze kare ikintu cyahise kinyereka ko iki kibazo gikomeye kare postinga umumama yahise anyandikira arambwira ati muganga ati ndababaye ndihebye ndananiwe ndabihiwe akana singashaka mbonye iyo message ndikanga noneho mpita numva ko ari urgence ndahamagara mpita muhamagara kuko nese numva ko we arimo arinjira deja muri depression ishobora kuba na severe noneho mpita muhamagara ndamubaza si mama warabyaye ati mugati narabyaye ati maze ibyumweru bitatu bihuza nuko nundi iyi depression iza nyuma y'ibyumweru bitandatu ni ukuvuga ngo ishobora kuza mbere cyangwa se ikaza nyuma ni ukuvuga ngo umubyeyi akimara kubyara hariba ako kanya akimara kubyara umwana akimara gusohoka rwose agahita yinjira muri depression akiheba abo ngabo bahita banga n'abana kanga kumwonsa kanga ibintu byose ibyo bijya biberaho kwa muganga hariho n'abataha yagira mu rugo rwa rusobe rw'ibibazo rwa rusobe rw'ibimuzengurutse no kuba adafite amakuru y'ukuntu ibintu biri kugenda muri we bikamutera kwiheba uwo mumama rero yahise ampamagara nuko nako yanyandikiye kuri WhatsApp mpita muhamagara turavugana ndamubwira nti humura ibi kuko namubajije se ufite ikihe kibazo ubana nanda ati mbana n'umugabo wanjye abandi bantu mubana ni bande ati mfite umukozi n'undi mwana w'umukobwa umfasha mpita numva ko byonyine ni umuntu ufite ahantu hari ufite abantu bamwegereye ndamubaza se umutware wawe hari ikibazo mufitanye ati habe na gitoya urumva uyu nguyu ikintu naje kumenya ni uko ikibazo afite kuva yabyara ntarasinzira tukiganira arambwira ati jyewe kuva nabyara maze ibi byumweru byose ntarasinzira ndamuganira rero ikibazo ufite ubwonko bwawe bwamaze kuruha na ya transaction y'imisemburo ubwo byarivanze noneho ariko yambwiraga ati ndananiwe ndabihiwe ndumva nihebye ati nakana numva ndashaka kugafata mpita mbona ko dufite ikibazo gikomeye cyane cy'aba babyeyi akanya gato gusa twaganiriye numvishije yakiriye ihumure amenya n'uko yakwitwara nuko urumva rero ni ikibazo dufite muri sosiyete ku babyeyi benshi cyane ko noneho dufite nabo birangira izi depression zitumye biyahura tukazamenya ko yari depression umumama twamubuze bibabaje kandi biba rwose biteye agahinda kuko ikintu umuti wa mbere ni ukuganira umuti wa mbere ni ukumubwira ko ibyo bintu biri kumuba hari ibisanzwe mu gihe we aba adasobanukiwe n'ibyo bintu aba akeneye umuntu umubwira ko ari ibisanzwe mboneyeho gusuhuza ababyaza aho muherereye hose mu gihugu cy'u Rwanda no hanze iki kintu mujye mukibuka mudufashe umubyeyi namara kubyara ukimuhereza umwana umwibutse ko iki kintu gishobora kumubaho kuko ikintu ababyeyi bakeneye ni amakuru
ya umubyaza rero umaje kubyaza umubyeyi umuganga umaze kubyaza umubyeyi reka twongere twibukiranye ko ari inshingano yacu kubasobanurira ko iki kintu gishobora kubabaho kuko hari abasohoka mu bitaro agasohoka ari muzima agasohoka seka bamuzaniye indabo bamuhembye agasohoka rwose peke akataha mu modoka nziza akagera mu rugo rufite ibiryo rufite ibintu byose ariko nyuma y'ibyumweru bibiri bitatu umumama kisanga mu gahinda gasaze ahangaha rero hahinduka ihurizo ku bagabo njya nkora bavuga ngo bagabo bene data ndabasuhuje abadukurikiye abagabo benshi birabacanga bo bagatangira kwibaza ngo uyu mudamu ko ufite ibintu byose yabaye iki yabuze iki ntashima ntanyurwa reka rero mbonero kubwira abagabo ko bibaho ababyeyi bashobora kugira iki kibazo atashwanye n'umugabo ashobora kugira ikibazo atanze umugabo ashobora kugira iki kibazo nta muntu batonganye ntawe bagiranye amakimbirane kubamuzengurutse ahubwo biri guterwa n'ibikorerwa mu mubiri we imbere ibyo by'imisemburo uwo munaniro bagabo bene data mujye musinzira amasaha amwe ayandi mufata abana ababyeyi banyu abadamu banyu basinzire kuko umuti wonyine dufite kuri depression icya mbere ni ugutanga amakuru nibyo twaje gukora ku Isango Star ibi bintu biri kuba ku babyeyi ni bisanzwe ahubwo kutamenya ko biri kuba ngo muruhuke ikindi ndanabwira ababyeyi badukurikiye ni ikibazo cy'abana iki nacyo ntabwo ababyeyi bajya bakimenya ubundi mu buzima busanzwe bw'impinja impinja zisinzira ku manywa zigakanguka nijoro iki kintu rero ababyeyi nabo kijya kibayobera akenshi abo ngize amahirwe yo guhura nabo bakibyara ngewe ku nyigisho mbaha nyuma yo kubyara mubwira yuko abashyitsi n'abazaza iwe abari bo bose ntibakwiriye kumubangamira ku masaha yo kuryama iki ni ikintu ababyeyi bagomba kumenya bashyitsi namwe mudukurikiye ku Isango Star nujya gusura umubyeyi wabyaye ugasanga asinziriye wimukangura kubera ko ababyeyi iyo batagize amahirwe yo gusinzira ku manywa baba baribuze kurara ijoro kuko rwa ruhinja rwo ku manywa ruronka bamara kuruguhagira rukahita rusinzira ibyo biri normali nta kintu uzabikora ukeretse umwana urwaye ubundi biri fiziyolojike ko impinja zisinzira ku manywa noneho zo nijoro zigakanguka ubwo rero wa mubyeyi wiriwe yakira abashyitsi aherekeza agaruka yirirwa ku manywa akanuye yakira abashyitsi umwana asinziriye noneho we yashaka kuryama nijoro umwana agakanguka ugasanga amaze amasaha adasinziriye ababyeyi rero badukurikiye ku Isango Star gusinzira n'itegeko ry'ubuzima ntabwo ari icyifuzo ntabwo ari ibintu tubifuriza ahubwo ni ibintu tubategeka niba ushaka kwirinda iyi depression niba ushaka kwirinda aka gahinda gasaze ruhura ubwonko bwawe byibuze amasaha umwana wawe yaryamyemo yasinziriyemo nawe uhita uyasinziramo muze gukangukira rimwe ninjoro uraza kuza kurara wicaye wonsa uhindura pampa ugira gute noneho umubiri wawe wamaze kuruhuka ku manywa ni byiza rero yuko abapapa rwose njya nkunda kubivuga abapapa ko batinya uduhinja abapapa mutinya uduhinja ariko kandi nta kintu kari agahinja gatwaye nta kana kawe ni keja nta kintu kagutwara akibuka ari uko gakuze ibi ngibi iyo tubivuga reka mvuge iki kintu hari amaposte njya nkunda gushyira kuri sitati yanjye abagore baraye bicaye bose abagabo basinziriye nakabonye kare basinziriye pe ugasanga umugabo yasinziriye araryohewe n'igitotsi umudamu arayicaye umudamu ahagaze muri saro kandi ubwo umwana ararira hari n'ubuhamya mfite ahubwo hari igihe baba bari kumwe umugabo arakora wenda umudamu afite konjuretse ko hari n'ababa bikorera ugasanga yasubitseho gato nawe ku manywa ari bukenere kugira utundi tuntu aba ari gukora noneho umwana yarira agahita amubwira ngo shaka ahantu ujya n'uwo mwana wawe mureke nisinzirire kuko ejo mfite akazi ubwo umudamu akagenda agashaka aho nyine aba ari agashaka ukuntu uko yagenza umwana kose ngo areke kurira ubwo urumva nabyo bimwongerera indi stress yo gushaka ahantu aba yikinze ngo ye gusakuriza wa mugabo ibyo bintu abagabo benshi barabigira byo kuvuga ngo ejo nzabyuka njya ku kazi ngo winsakuriza we n'umwana wawe reka tubwire abapapa badukurikiye ko umwana ari uw'ababyeyi bombi ntabwo uyu mudamu rwose yaje iwawe
mu birongoranwa harimo umwana ntabyo oya tujye tuvugisha ukuri uyu mukobwa azi wawe ntabwo rwose yazanye umwana yamukuye aho ngaho uyu mwana rero ni uwanyu kuko afitemo kromosome 26 zawe na kromosome 26 za mama we ubundi ubuzima bwacu umuntu agizwe nayo maserire y'umubiri 46 23 aturuka kuri papa 23 ndagaturuka kuri mama. Uyu mwana rero mumufiteho uburenganzira bungana, mumufiteho uruhare rungana, mumufiteho inshingano zingana. Tuvuga iki ngiki reka twibutse aba papa. Yuko niba utekereza ko ufite akazi uri mu byukujyaho mu gitondo. Wipfobya akazi umudamu wawe afite aho ngaho mu rugo ngo mve koko atari akazi. Reka nibutse aba babyeyi babagabo ko uyu mudamu wawe abatarakomera umugongo ni wa mudamu ukiri kuva maraso ni wa mudamu uri kurwana n'ikorwa ry'amashereka hariho abagira menshi akabaremerera hariho abanyabura nabyo bikabaremerera ni wa mudamu kandi wirirwa mu rugo ari kuvugana n'abakozi mugire mutya mukore ibimukore nabiriye ni na wa mudamu uri buze kwirirwa yakira babashyitsi ni wa mudamu uri buze kumenya ko ahantu umutware ari buze kujya kuryama hasashe abadamu b'umutima beza ntago bohereza y'abakozi niyo iyo mwamwaratandukanije ibyumba agomba kuza kumenya ko hahantu wabyutse akajya guhindura y'amashuka akajya gusasa yayandi akajya kwakora misuku uyu mudamu nawe abayiri wakora ntago abayiriwe ari umuntu uryamye gusa cyane ko no mu buzima bwiza bw'ababyeyi babyaye ntago tubagira inama yo kuryama amasaha yose kuko nabyo biteze ibibazo ku buzima bwabo abakwiye kugira amasaha aryama n'amasaha byuka kugira ngo n'amaraso ashobore gutembera ariko si uyu mumama ugifite igikomere reka tuvuge ko yabyaye abazwe niba uri umupapa winjiye aho ababyeyi babyarira ukaba waragiye ukabona uburyo umubyeyi abyara abazwe uko biba byagenze ntekereza ko wowe wabunyumva cyane waba wumva ubuzima uyu mubyeyi afite ukaba wumva n'icyo waba ushobora kumufasha reka mvugane nda n'umubyeyi w'umugabo winjiye muri maternité w'umugore we yabyariye abyara neza waba warabonye igise ubukana bwacyo ukaba warabonye imvune n'umunaniro n'umubabaro umudamu wawe anyuramo kugira ngo asunike wa mwana umubone ababyeyi rero babagabo mutaragera aho ngaho mvuze rwose karibu ndabararitse munyumvire ku bandi bana bazakurikiraho uzinjirane n'umudamu wawe muri maternité nibwo uzumva ko kumubwira ngo nasohokane n'umwana usinzire iryo jambo ntabwo ryashoboka ntabwo warisohora mu kanwa rwose nta mbaraga ubaye uri umugabo ufite ubumuntu ufite urukundo nta mbaraga wabona zo kubwira uwo mudamu ugifite ibikomere uwo mudamu ugifite indodo uwo mudamu ukiri kuva ngo nabyuka ave mu cyumba ajye guhoza umwana abagabo bumva ibimvuga iyo abonye ari uko nguko bimeze we afata umwana akareka umubyeyi agasinzira ni nacyo nashakaga kugera ku muti wa depression umuti wa depression cyangwa se ku muti w'akagahinda gasaze abantu bawufite ba mbere mu rugo ni abagabo ni ukuvuga ngo uyu mugabo niwe muganga w'umugore we ku munota wa mbere kuko icyo uzamufasha ni iki uzamufasha ko byibuze uzaza mu rugo ukaryama saa mbiri wageza saa sita z'ijoro ukabyuka ugafata umwana umudamu wakaryama kuva saa sita akageza saa kumi nawe agafata umwana wowe ukaryama amasaha abiri yandi asigaye ukageza saa kumi n'ebyiri ukabyuka ukajya ku kazi abagabo mudukurikiye ku Isango Star muramutse mukoze uyu mwitozo mwabona ko ari ibintu bishoboka kandi uyu mwitozo wazana umunezero wazana ibyishimo n'amahoro mu rugo rwanyu ku buryo wasanga kubikora ari byiza cyane kurenza kutabikora abagabo benshi bagiye bakunda kumbaza kuri karame mubyeyi ngo kuki ukunda kuvuga abagore ngo iteka karame mubyeyi uvuga abagore kuki utavuga abagabo ese ibiganiro by'abakabuza bikora ryari buri wese ahitamo icyo yibandaho ariko buri ariko icyo nshaka kuvuga hano mu by'ukuri niba nshobora kuvuga kuri karame mubyeyi umugore wawe akaba muzima umugore wawe akaba mwiza uri mu nyungu wa mugabo uri mu nyungu nyinshi cyane niko njye mbabwira kubera ko umugore bavuga ko ari umutima umutima w'urugo bakavuga ko umugabo ari umutwe umutwe w'urugo reka rero nibwirira abagabo yuko ubwonko cyangwa umutwe ukora kubera ko umutima wawe uhaye amaraso
abo ndi abize biology barankurikira barabyumva nukuvuga ngo kimwe mu bintu ushobora gutuma umutwe upfa cyangwa ubwo nko bupfa nukubura oxygen no kubura amaraso ni igihe umutima wabo utari gukora rero niba uri umugabo nkurikiye ukaba ushaka kugira urugo rwiza ukaba ushaka kugira umunezero ukaba ushaka kugira iterambere mu rugo zirikana ko umugore wari umutima ukoherezaho amaraso niba rero uyu mugore mu rugo atamerewe neza uzarwara umutwe niyo mpamvu y'abantu bagize ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso uri hejuru ikimenyetso cya mbere ibona no kuribwa n'umutwe umutwe urakurya ukumva urasadutse burundu kubera iki umutima wawe ntabwo uri gushobora kohereza amaraso mu bwonko ngo ubwonko bushobore kwakira oxygen ihagije na za glucose ubwonko bukenera gukoresha zituruka mu maraso noneho umutwe ushobore gukora bagabo bene data muri imitwe rwose pe imana yabagize umutwe turabyemera ariko abo badamu bari mu nzu zanyu ni umutima uboherezaho amaraso kugira ngo mukore neza igihe cyose rero witaye kuri uyu mudamu wamaze kubyara ukamurinda ako gahinda gasaze ukamurinda iyo depression uzajya utaha mu rugo ruhumura uzajya utaha mu rugo rurimo amahoro uzajya wakirwa n'inseko nziza uzajya wakirwa n'icyayi gishyushye uzajya wakirwa n'amazi muri dushe kubera ko umudamu ufite depression mu bimenyetso biyiranga icya mbere ni ukuryama amasaha yose atangira kwiyima abantu abashyitsi bazazi wawe ntazigera asohoka ngo aze kubareba ubwo icyo gihe ngo mudamu batangira kuvuga ngo arasuzugura yarakize nta nubwo abantu batekereza ikintu gituma wa mama adasohoka umugore w'akanaka ni umwirasi ni umwibone ntasohoka mu cyumba mama se wamubona aho yabyariye ayo magambo rwose ntago ariyo ahubwo mukwiye kwinjira mu cyumba papa injira mu cyumba ubanze ujye kumenya kuki umudamu wawe yaryamye amasaha 24 kuri 24 icyo ni ikimenyetso cya depression ni ikimenyetso cy'uko arushye ni ikimenyetso cy'uko ari wowe ntari kugushaka umwana yabyaye ntari kumushaka abashyitsi ntari kubashaka uwo mubyeyi atangiye kwinjira mu byo twita severe depression iyo yatangiye kwishyira ku ruhande yatangiye kwanga abantu adashaka gusohoka ari nacyo uwo mumama yambwiye ndikanga ariko mbwa ati mbwa sindi gushaka abana ati ndumva nta muntu ushaka kuvugana nawe ati mbonye poste yawe ntangira kwikanga ikibazo naba mfite urumva rero amahirwe nuko yagize akabimbwira byibuze uyu munsi yinjiye mu gukira ariko urumva yari amaze kwinjira muri depression turi kubwira abantu badukurikiye rero yuko niba uri mu rugo rurimo umubyeyi wabyaye nyuma y'ibyo byumweru bitatu bine bitanu bitandatu ukamubona atari kubyuka ngo aze muri salo ukamubona ariko kukubwira ngo zana igikoma zana ibyo kurya ibintu byose ari kubabwira ngo mubizane mu cyumba nabyo kandi ubibona nyine ko atishimye uwo mumama ari kujya mu kibazo gikomeye cyane hari umunsi muzasohoka nimugaruka musange yiyahuye yabijya bibaho hanyuma ariko wavuze ku bimenyetso turi kubwira abantu bakikije uriya mubyeyi kugira ngo na wa mubyeyi kugira ngo agire ibyo yibonamo hari bimwe twamaze kumva ariko ushobora gusanga hari ibindi biza ntibimenyekane ntibigaragare cyane nabyo nagira ngo ubivugeho hanyuma noneho tuze no kubwira ba badamu badafite abagabo ba bandi bafite ibibazo byihariye bituma bagwa muri ako gahinda nabo uko babigenze urakoze cyane Jane ni ukuvuga ngo ibimenyetso bigaragara reka duhere kuri uyu mumama uyu mubyeyi wamaze kubyara ikimenyetso cya mbere ni uko we azibona amasaha menshi ayamara akanuye ni ikimenyetso kiba kitarashobora kugaragarira umuntu wese ngo abone ko kizabyara ingorane ni ukuvuga ngo mama niba ku manywa udasinzira na nijoro ukarara uteruye umwana ntusinzire uri mu kaga uri kwinjira mu kaga gakomeye cyane icyo ni ikimenyetso cya mbere kizakwinjiza muri ka gahinda gasaze aho uzisanga udashaka umuntu n'umwe ikimenyetso cya kabiri aba babyeyi babura peti nacyo ni ikimenyetso cyo kitagaragara atangira kumva ataryoherwa ibi bakamubwira urashaka kurya iki akakibura tuguhe igikoma ati hoya ati ndumva ntagishaka tukuzanira inshyushyu agasubiza noneho hari igihe usanga iyo afite umuntu w'umubyeyi umuri hafi amushyiraho igitsura akamubwira ati nutabirya nutabinywa ntabwo umwana abona amashereka noneho nawe yakwibuka ko ashaka konsa akabirya akanabinywa ariko atari uko abishaka ikindi kimenyetso rero kigaragaza ibintu by'agahinda gasaze ni uko uyu mumama atangira kumva ibintu byose nta kintu ashaka byaba ibyo kurya byaba ibyo kunywa na bya bindi yakundaga atangira kumva atabishaka
ikindi kimenyetso uyu mubyeyi ubwe yakwibonaho nubwo bamusengurutse baba batarabibona nuko atangira kumva ameze nk'umuntu wiremereye no kuvuga ngo atangira kumva umubiri we cyangwa ubuzima bwe bumeze nk'umutwaro akiyumva ikintu kimeze nka faiblesse umunaniro hahandi no kubyuka ngo ajye gukaraba nabyo ari akazi gakomeye akumva bakamubwira ati amazi yashyushye aho bayashyushya amazi yashyushye ari muri douche ati ndaje isaha igashira abiragashira y'amazi agahora bikaba ngombwa ko bajya kuyakuramo bagashyushya ayandi ni ukuvuga ngo ibyo n'ibimenyetso bibe bitaragaragara cyane ariko byibanze bikoreka ko umuntu ari kujya muri depression ibyo kandi no ku bantu basanzwe rega bibaho biba bihuye rwose ubundi umumama wese wabyaye arangwa n'isuku gukaraba kenshi aba yumva akwiye gukaraba agahindura padi akambara ibintu bishyashya noneho rero uwo mubyeyi watangiye kumva nyine ashaka kuryama gusa no kujya muri douche byabaye ikibazo abatangiye nyine kwinjira muri depression ikindi rero ikimenyetso kigaragaza ko uyu mumama wacu ari kwinjira muri depression araryama ubwe agasanga arimo kurira akumva ashaka kurira gusa hari n'uwubaza uti se kurira wabaye iki akakibura muri we akumva arababaye akumva nta byishimo agatangira akarira akabona nyine ibintu byanze noneho rero hari n'igihe uyu mumama iyo yatangiye kwiyumvira no kurira bimusubiza mu mateka agatekereza agatangira noneho na bya bindi bya kera bitari bikimubabaza bitari bikimushavuza muri kwa kwiyumvira kwinshi nabyo bikagaruka aha tubivugeho niba ari nka depression isanzwe umuntu aba atekereza ibibi gusa yibuka ibibi byose byamubayeho akumva nibwo bibabaje nibwo biremereye nk'uko wari uri kubivuga bya bindi wari utangiye kujya wihanganira ukajya ubyibuka rimwe na rimwe akumva hari uwo mwana niwe watumye agera aho ngaho ari akumva abantu bose baramwanga ikikunda kubaho ni uko kuri aba babyeyi iyo bari muri iki gihe cya depression usanga inshuro nyinshi tuvuge nk'umumama wabyaye adafite mama we atangira kuvuga ati iyo mama bahari atangira kuvuga ati iyo mama bahari ati buriya yari kuba afite akana kanjye iyo mama bahari niwe wari kungaburira buriya bavuga ko umukobwa wese akunda mama we iyo nawe yabyaye buriya niho hantu atayiyumvira nyine agaciro k'umubyeyi akumva igise akumva agaciro k'umubyeyi noneho rero nk'aba ba mama baba babyaye ariko adafite mama we akenshi batangiye kujya muri ako gahinda gasaze yibuka mama we ugasanga abandi batangiye kwibuka abavandimwe babo batagihari noneho wa wundi wabyaye yari hakanywe na se w'umwana ari wenyine afite ibibazo by'ubukene we biba byinshi cyane ngira ngo icyo ni ikindi cyiciro cy'ababyeyi bo biba bikabije ari nabo murebye muri karame mubyeyi dutabariza kuko buriya nabo nyine baba ari ababyeyi nk'abandi ni ukuvuga ngo njyewe wabyaye umugabo wanjye ahari yazanye indabo yazanye ibipirizo yarabiteguye dufite ivarize dufite ibintu byose prosesisi cyangwa se uburyo umubiri ukora wanjye ufite ibyo byose n'abantu banzengurutse ni nabyo bikora muri wa mubiri wa muntu udafite na kintu na kimwe wa wundi wabyaye bimutunguye wa wundi wabyaye reka wenda tuvuge umuntu wabyaye twe no kuvuga bariya abana b'abakobwa batoya ahubwo tuvuge n'ikindi cyiciro cy'abantu dufite abantu babyara ko atabana n'umugabo yego akaba nta batarasezeranye nta sezerano bafitanye yo kuvuga ngo twaramushyingiye tujya mu rukiko tujya hehe noneho yamara nko kubyara umugabo akigendera uyu nguyu ntabwo ntagagenda akimara kubyara ahubwo akimara gutwita uyu nguyu akamwihakana cyangwa se akamwanga abangaba bashobora kuzamo ibyiciro bibiri harimo ababa ari abakene abakene pe adafite ikintu na kimwe adafite ubushobozi nuko hakaba n'abandi baba bafite ubushobozi ariko bagize ya karanse y'urukundo babuze ya affection wicara akavuga ati iyo wa mugabo aza kuba hari uyu munsi byari kugenda gutya
abose bashobora kugira depression ariko akagahinda gasaze turi kuvuga noneho kakagaragara mu buryo butandukanye kubera ko kari kugendana noneho n'izindi situation cyangwa se n'ubundi buzima ndi bituma bikomera butuma bikomera kuri aba ngaba rero babavyeyi babakenebo hari n'igihe rwose usanga biri guturuka ko yanabyaka buri gikoma yabyaye baramubwira bati zana icyo twambika umwana arakibura yabyaye baramubwira bati zana pampa tukwambika arayibura n'igitenge arakibura yabyaye wasanga ari wenyine oya hari n'ubyara bakamubwira bati murwaza wawe ari he ngo aze atuzanira ibintu by'umwana ntawe uhari ibyo byose hari igihe uwo muntu ibyo bintu abikurura none akavuga ati aka kaga n'ibi bibazo mfite ndi kubiterwa n'aka kana ese ubwo uwo muntu aba afite ubushobozi bwo kwikura aho hantu we hari ubutumwa wamuha wenda ngo n'uwo byabaho nibura agira ku kantu avuga ati nigeze kumva bavuga yuko nanjye nabona ubushobozi bwo kwifasha mu by'ukuri aba bamama cyangwa se aba babyeyi bibaho gutyo bisanga mu bibazo bya nyuma yo gutwita rimwe namwe babitewe n'ababateye inda ntekereza ko reka mbabwire ngo muracyari abanyambaraga Imana yashize mu mugore imbaraga zitangaje z'umurengera ikintu aba babyeyi babura umuntu babwira ngo ukomere babura umuntu babwira ngo ukomeze babura umuntu babwira ngo wabishobora ikindi ngiye mbabwira ndababwira ni uyu mwana ntabwo uzi uwo azaba w'ejo ushobora gusanga uyu mwana ari we soko y'umugisha wawe mumbabare mvuga ikintu kubera ko nkunda ababyeyi cyane nkunda abagore babonamo imbaraga umwuga nize watumye mbishurirwa imbaraga ziri mu mudamu cyane mbona ubuhangange n'ubuhanga Imana yamushyizemo bwo kubana n'undi muntu muri we kugeza igihe amuzanye ku isi yanamugeza ku isi akamushyira ku ibere kugeza igihe wa muntu amashereka yonse ari azamuhindura umugabo w'ejo hazaza cyangwa akamuhindura umugore w'ejo hazaza mbona umugore ni umuntu w'umunyembaraga cyane utitaye ku bukene ufite utitaye ku bibazo uri kunyuramo uri umunyembaraga ku buryo butangaje impamvu nari ndimo mbivuga ntabwo abamama bose bakwiriye kumva ko bakwiriye kubeshwaho n'uko abagabo babahaye mbona abagabo bakwiriye rwose gukora ariko n'abagore bagakora ikintu rero kikigora abana b'abagore cyane ni uko babura amafaranga bakabura bya bindi byo kubafasha muri ubu buzima noneho bakabona ubuzima bwabo burangiye ariko burya ni abantu bifite mw'imbaraga impamvu nari kuvuga ibi njya nkunda kubona abadamu batwite bacuruza mu mihanda bariya rero yikoreye iyo mpuye nawe njyewe inshuro nyinshi yari imbuto ari gucuruza ndazigura ndamubwira se bigure utahe niyo nawe ntazikeneye akenshi ndabigura niyo byaba byiza cyangwa byaba bibi hari igihe mbigura nkasanga atari na byiza pe simbikoresha ariko nkamubwira noneho ni niba ibingibi nka saa kumi n'ebyiri saa moya za nijoro birabujijwe ariko birahari birabujijwe ariko impamvu tubivuga ni uko buriya uyu mubyeyi ikintu aba akeneye umuntu ubwira ati dore seta va mu muhanda ajya gucururiza ahangaha ni nacyo tuba turi kuvuga ni nacyo tuba turi gukora iyo tubimukuyeho turamubwira tuti ubutaha kubera ari kwirukanka mu muhanda kandi aratwite uyu muntu naramuka aguye turaba tugushije abantu babiri icyarimwe uri kumva noneho nkabimukuraho mubwira ntiwe utaha turabona igeze kubwira nimbigura ibintu uratahati mubwira ati nako si muganga nuko ariryo zina ababyeyi bakunda kunyita aramubwira ati mama ati ndahita ntaha ndamubwira ntese kuki udacururiza mu isoko ati mu isoko ntitugire abakiriya oya akubwira ko akenshi n'abakiriya bahari nkamubwira rero ni umunsi muzaba mutari mu muhanda twe tubigura tuzaza kubasanga mu masoko ubwo rero impamvu ndi kuvuga iki niba umubyeyi ashobora kugira ubwo bushobozi bwo kujya gucuruza kandi atwite avuga ati ndakorera igihumbi ndakorera bibiri ariko ejo nzajya kwa muganga afite agasurubeti k'umwana ni ikikwereka ko na wa wundi utagiye gucuruza yabishobora hanyuma rero ndani iminota nayo yatujyanye ndagira ngo ducagagure kuko ubwo nabo babyumvise ko barashoboye hari ibibazo ngira ngo hari bimwe wari wabonye twabajijwe n'uwitwa Edmo avuga ati ese bafite uko bakora systematic screening ya depression ku babyeyi batwite sinzi ubwo icyo bishatse kuvuga ariko nk'umuntu wakoze mu mavuriro atandukanye wagira icyo uvuga niba bijya bibaho ko bashobora gusuzuma bakamenya niba umuntu azagira iyo depression
no kuvuga ngo muri prevention ubwo ni mu buryo bwo kurinda ababyeyi batwite kuba bazagira iyo depression ntabwo screening ari ikenewe cyane ahubwo igikenewe cyane ni kubigisha ni health education kuko igihe cyose usobanuriye umubyeyi ko iyi depression ishobora guterwa n'imisemburo iyo icyo kintu kiri kuba uyu mubyeyi ntabwo abigiraho ikibazo abazi biri gukoreka muri we noneho we akitegura ikindi tubagira inama ko bura nyuma yo kubyara ni byiza ko wakoresha amazi menshi yo kunywa mu gihe usanga abamama benshi babyaye bababwira ngo ntibe kunywa amazi abenshi turabwira ni muri ko umubyeyi anywa amazi kuko ari amazi araza gufasha umubiri we kongera gusubira ku murongo kongera gukora neza biraza no koroshya rwa rugendo rw'ubwonko kugira ngo ruze kongera gusubiza ya misemburo ku murongo ubwonko butarushye ikindi tukababwira kurya indyo yuzuye kubera ko ubwonko bukoresha imyunyungugu bugakoresha imisemburo rero screening twayikora ahubwo uyu muntu amaze kugera depression bagapima ingano ya stress ibyo birahari kwa muganga birakorwa ariko mu gihe cyo gutwita ntabwo dushobora kuvuga ngo uyu mudamu azagira depression dukoresheje screening y'ibizamini ni cyangwa tumu screening mu kumubaza mu kumukurikirana hari abo dukurikirana ugasanga ibibazo arimo rwose bizamujyana muri depression cyangwa se bizamujyana muri kagahinda gasaze nyuma yo kubyara aho dutangira kubaka ubushobozi bwabo mbere y'uko babyara kugira ngo tubarinde kuzagira depression nyuma yo kubyara ariko haba mu gihe cyo gutwita turabipima tukabibona rwose biraboneka umuma muhita umwidentifika avuga uti uyu nguyu izi risk arazifite ariko noneho na nyuma yuko yaba yabyaye hashobora gukorwa ama examen yo muri laboratoire hashobora kugaragaza uburyo imisemburo y'ama stress yazamutse ibyo ndiye kaba byavurwa kwa muganga kuri nkurikije ahantu iminota igeze ibindi bibazo Edmond yabajije twari twabikomojeho numva ibisubizo byagiye biboneka abandi baba bafite ibibazo rero nababwira yuko ari ukubijyana kuri YouTube kugira ngo tubashe kubahiriza amasaha nkwibutsa yuko ikiganiro mbwira kikugeraho buri wa mbere ku Isango Star TV ku isaha moya n'iminota 15 kugera isaha 2 hanyuma no kuri YouTube channel yitwa Tubeho Neza TV ukaba wagisangaho ubwo rero niba ukibonye nyine aho ngaho kuri YouTube channel ntutinye kuba wabaza ibibazo ikindi turaza gushyiraho rwose nimero ya uyu muganga Rusi kugira ngo niba hari n'uburyo ushaka kumuvugisha bwihariye ube wamugeraho dushyireho na link ya Karame Mubyeyi TV kugira ngo niba hari ubundi bumenyi ushaka kumenya kubijyanye n'ababyeyi no kubungabunga ubuzima bwabo nabyo ubashe kubimenya hanyuma ikiganiro mbwira kivuga ku buzima bwo mu mutwe kugira ngo tubashe kububungabunga kugira ngo tubashe kwirinda tubashe kumenya uko twitwara n'ayo makuru tuba dukeneye twifashisha tuba turi guhanahana reka rero mbashimire mwese ngushimire cyane nawe Rusi naho ubutanzi ko tuzongera rwose tukaganira kandi vuba hangaha ibihe byiza yego murakoze Mbwira urumva umerewe ute niyemeje kugutega amatwi mu kiganiro mbwira kugira ngo nguhuze n'abajyanama mu by'ubuzima bwo mu mutwe bagusobanurire twese twumvireho tumenye icyo gukora tubungabunga ubuzima bwo mu mutwe mbwira buri munsi twunguka ubumenyi bushya Buri munsi tukugezaho ibiganiro bishya bigamije kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe ubuzima bw'imyororokere ndetse n'iterambere Kanda ahanditse subscribe cyangwa abonez-vous ukore n'ahashushanyije inzogera kugira ngo we kugicikwa tubeho neza n'umuyoboro wawe nyuzaho ibibazo n'ibitekerezo byawe dufatanye kubinoza iki kiganiro nikikuryohera ugisangize nabandi inkunga y'ibitekerezo ni ingenzi kuri twe iya mafaranga nakarusha washyigikira iyi channel kuri momo code 353-463-1 cyangwa nimero ya momo 0781-31-89-97 TN Rwanda watuvugisha kandi kuri 0781-31-89-97